turabasuhuje kandi ndetse tubifurije ikaze ku munyoboro wacu wa YouTube channel yitwa Chachana TV. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru mu byukuri twakwita iy'akababaro ku bantu bakundaga bamporiki Edouard, ndetse ariko nanone nyine abari amakuru tuba tugomba kuyabagezaho, kandi igihugu kiba gifite amategeko kigenderaho, bityo rero bikaba ngombwa ko ibyo ibyaha umuntu aba yakoze aba agomba gukurikiranwa, kuko nta muntu uri hejuru y'amategeko. Tubahaye ikaze rero, njye muri kumwe muri studio ndi Chachana, mugakurikira inkuru mukanya gatoya rwose iraje ibagereho. Murakaza neza nanone, reka tukomeze kubagezaho aya makuru. Amakuru yihutirwa ndetse mashyashya avuga ko bamporiki Edouard yahagaritswe ku mirimo ye kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho. Reka rero mu makuru arambuye tubararikire kuyakurikirana mu masegonda make cyane. Perezida Paul Kagame yahagaritse mu mirimo bamporiki Edouard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko ukubera ibyo agomba kubazwa. Ni mu gihe rero mu gicamunsi cy'uyu mugoroba hasohotse itangazo rivuye muri Premier Ministry cyangwa se Minisitiri w'intebe. Itangazo riragira riti: ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe mu mwaka wa 2015, cyane cyane mu ngingo yaryo y'116, none kuwa gatanu Gicurasi 2022 nyakubahwa Perezida wa Repubulika yahagaritse ku mirimo Bwana Bamporiki Edouard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho. Bikorewe i Kigali kuwa gatanu Gicurasi 2022 mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Aho namwe nimunyumvire rero inkuru iri aha ngaha, nuko nguko ivugwa. Bikaba ari ibintu byakomeje kugarukwaho n'abantu benshi cyane, bavuga bati mu by'ukuri umugabo mwaseka imbohe, abandi kuri Twitter bamwihaye, ndetse hakagaragara ama screenshot agaragaza ko bamporiki ashobora kuba ari gusubiza kuri Twitter nyine abantu bari kumutwitinga. Ariko tukiraho ngaho, Rwanda Investigation Bureau cyangwa Seribu bamaze none ahangaha nabo gusohora itangazo rivuga ku bijyanye koko n'aya makuru ya bamporiki Edouard, bisa naho ndetse babihamije by'ukuri koko ko bidasubirwaho. Babisobanuye bagira bati: bamporiki Edouard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'urubyiruko n'umuco akurikiranyweho icyaha cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo. Iperereza ku byaha akurikiranyweho rikaba rikomeje mu gihe afungiye iwe mu rugo. Ndagira ngo ku mbuga nkoranyambaga hari hakunze kuba ari gucaho muri aya masaha makeya hakomeza gutambatamba inkuru avuga yuko bamporiki Edouard yaba afungiwe kuri Libu. Ariko murumva ko Libu yo ibigarutseho ivuga ati akurikiranyweho ibyaha, kandi ibyaha akurikiranyweho babivuze haruguru, bavuga ko ndetse akurikiranyweho ibyaha, ibyo byaha akurikiranyweho akaba afungiwe iwe mu rugo. Ndagira ngo rero
tunasome cyangwa se tugaragaze abantu sinzi neza koko niba ari bamporiki koko Edouard wa wasubizaga ahanga hari uwo mwibasiye kuri kurukuta rwe rwa Twitter uyu nguyu bamwita ngo mukuru waso yarangije aravuga ngo akazi kahagaze peti naho uyu nguyu koko Twitter tubona koko bavuga ko ari bamporiki Edouard ntabwo ndishuwa neza ko ari we ariko ngende gusoma nyine byanditswe ibikomeje gucaracara kuri Twitter aho uyu nyine wiyise niba yabyise cyangwa ari bamporiki Edouard koko yavuze ati ndi mu kazi peti undi aramusubiza undaramu aramwibasira amubwira ngo umugabo mbwa aseka imbohe bamporiki Edouard nawe yaje asubiza ngo iyo haboshywe imbwa nibwo umugabo mbwa aseka imbohe nyine ni ibintu byinshi cyane biri gukomeza bicaracara hano ku mbuga nkoranyambaga ariko ntago turamenya amakuru ya nyayo ariko reka tube tujyaniye ku makuru y'iri tangazo ryaturutse muri premier ministry cyangwa se kuri mu biro bya ministry w'intebe ndetse tunakurikire aya makuru ribu ubwayo yitangarije aya ngayo tuba twizeye neza ko ari yo murabyibuka mu minsi yashize hakunze kuvugwa inkuru bamporiki Edouard mu byukuri agaragaza ko yahawe inka n'umukobwa ukina filime witwa Ariyakuru aho ngaho abantu babaye nk'ababigarukaho cyane baravuga bati mu byukuri ntago byari bikwiriye ko bamporiki Edouard yakwemera kwitwa idebe imbere y'umukobwa ko agomba no gusaba imbabazi akabisobanura abandi baravuga bati ibi bintu se koko ntabwo byari bikwiriye abandi ndetse baravuga bati ibyo nta kibazo kirimo kuba yahawe inka ndetse akayigabirwa n'umugore byose ni uburinganire nta kintu ubitwaye mu byukuri abantu bakomeje kubivugaho bitandukanye ndetse bamporiki Edouard we yaranivugiye ati burya iyo umugabo aguhaye akakugabira inka witwa umugaragu we ariko iyo ari umugore uguhaye inka uwo nguwo yitwa uba uri idebe rye ndabyibuka ko ibyo bintu yabihamirije imbere y'imbaga nyamwinshi ubwo abaturage cyangwa se abantu benshi bari bari imbere icyo gihe Ariyakuru amuha amugabira inka baranavuga bati ndetse banabigarutseho mu byukuri reka dusase inzobe turebe kuko bamwe hari n'abavuze bati mu byukuri ntabwo yagakwiriye guhabwa inka ngo ayemere kuko bigaragara nkaho yaba ari ruswa yaba yakiriye ese ibyo bintu byo guhabwa inka na Ariyakuru abantu bakanabigarukaho yuko ari ruswa yaba hawe bihuriye he koko mu byukuri n'ibi bintu yaba akurikiranyweho ndetse bamaze kwemeza ko akurikiranwe ibyaha bya ruswa n'ibindi ariko nawe koko ukareba ukibaza uti kubera iki nta mukene ugabirwa inka ahubwo ugasanga abantu bafite inshingano zigiye zikomakomeye abantu bakize abantu mbega bafite aho bahuriye n'icyo bazafasha umuntu nibo bari kugabirwa ndetse izo nka zabo zikarara zitashye mu gihe abandi usanga bahabwa inka ugasanga zibaye inka z'umwima ndagira ngo mbasobanurire gato y'ahantu inka z'umwima inka y'umwima ishatse kuvuga iki inka y'umwima ni inka bakugabira uri muri rubanda nyamwinshi cyangwa se watanze icupa nyuma iyo nka ikazatahira kuyivugwa iyo ngiyo ntinatahe ariho ushobora no kujya kuyishyuza bakakubwira ati reka reka da urambiswe nari nisindiye sinibuka niba koko naguhaye inka iyo ngiyo niyo rero iba ari inka y'umwima ndagira ngo rero dukomeze tubivuge wenda uraduhe igitekerezo muri komenti ukimara kumva aya makuru utubwire mu byukuri iriya nka yahawe na Ariyakuru
abantu ntibaviribwe gohora umwe bamwe bakavuga bati byari byo nyine guhabwa inka kugabirwa byahozeho abandi bati nk'umuntu wari ufite inshingano zimeze kuriya ntabwo yagakwiriye kuba ahabwa inka n'umugore bigeze hariya noneho nk'umuntu wari uhagarariye urubyiruko n'umuco ndetse na siporo noneho agahabwa none n'undi muntu nanone w'urubyiruko abantu babyibajijeho abandi bakumva ko nta kibazo abandi bakumva ko ari ikibazo ariko nkanjye umunyamakuru ntaho mfite mbogamiye ni ukuvuga njye ibi mba mbikoze kugira ngo namwe muvuge ukuntu mubyumva si ndi ku ruhande rwa bamporiki Edouard nta nubwo ndi ku ruhande rwa ariyakuru ahubwo igitekerezo reka tugishyire hamwe muri twese turebe ese koko kuba akurikiranyweho ibyaha na ruswa no kuba yaragabiwe inka n'umuntu uri mu bantu ayoboye ese mu by'ukuri ibyo bintu bihuriye he ese kuba uri umuyobozi ugahabwa inka ibyo bintu koko biremewe cyangwa koko biba biri mu nyungu zawe bwite ugashaka gukoresha inshingano wahawe mu nyungu zawe bwite mu gihe wagomba gukoresha inshingano muri rusange ndetse zigirira akamaro rubanda nyamwinshi rero ikiganiro cyacu mushobora kunyemerera tukagisoreza aha ikiganiro cyacu nakagaruka mukomeze muduhe ibitekerezo uko bigiye bimeze uyu mwari kumwe ni cacana wibutse ukore subscribe kuri cacana tv ujye ukomeza kwibonera update ngize ni update amakuru yose ajye akugeraho kugiye mu by'ukuri mushobora kuvuga ati ndi umunyamakuru w'umujangweri yego nibyo ntabwo mwaba mwibeshye kuko nibwo ndi gutangira ariko aho nakosheje mujye mugosora cyane ko mba nabasabye imbabazi kandi mu by'ukuri ibiganiro byacu mbibutse ko ari akagaruka mukomeze mudukurikire kandi murakoze murakagira imana reka dukomeze dutegereze amakuru akomeza kugenda avugwa kuri bamporiki Edouard tuzakomeza tubakurikirana iyi nkuru uko imeze tuzababwira update icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora ku nzogera ndetse ugatera na comment ukaduha igitekerezo aho ubona twavuze iyi nkuru nabi cyangwa se aho twatandikiriye mu by'ukuri mu buryo butari bukwiriye mukadukosora burya nta muntu uri perfect buri muntu wese aba akeneye inama za mugenzi we rero inshuti zanjye munkurikira murakoze cyane yari cacana bye bye